no muntu nibazaho kare no muntu ushitiyane ndenda gushima Faisi Faisi ndagushimye umukobwa wibari guhendera mu kazi wibari nje wa Faisi abona kumenye nguri muzima twaraganiraga umunsi umwe Freda gira umwaga mwishi mureka kubeke Freda gira mu mwaga agenda wuzi uretse ko udakura umuntu mu rugo ari umwaga wo kuyobora ariko namenye ngo Faisi ni muzima igeze kumbwira ati nanga umuntu utagira umwaga mu rugo rwa numva nkora nabi ati nkunda Freda kagira umwaga ati Freda ntabwo ajya avogera kuko rwo ruba rumeze neza ati niyo rakana kagasuri ye gasanze muri bakarutinye numva ari muzima Faisi aho niho nakumenye ngo uri muzima aho niho nakumenye namenye ukunda Freda kandi waramuzi wibare ni ukomera umwaga we ukawemera neza utawishanye ukawishije umunsi wo kuva muri uru rugo utaragira icyo uyobonaho nawe akaba agushikingiye neza kandi ukaba umukorewe ni Imana iguha umugisha ndagushimye ndashima abantu badutangiye ubukwe abantu bo mu cyenda abantu bakiye nkwansi hirya no hino ntabwo ndibuvuge abavuye kure ntabwo ndibuvuge n'abavuye hafi Imana iguha umugisha ndashima abantu mwibare njyewe abantu nabatinye mugira amani gusa abantu ko ari mwe mubasha ibintu ko twagumyaho ishazi ikavaho imvura ikagwa tukagira ubwoba ariko uzaho n'umuziye kari bwo ngize imbaraga n'izuba ko naryumvaga amaze kubabona Imana iguha umugisha ndabashimira ababyeyi bacu ndagushimira Riya ibara Imana iguha umugisha kuza ndabashimira mwese niko mwumbatira mu kayubaka niko mwumerezina kandi nawe tumaze kuhegera Fred Imana iguha umugisha kugira igice cy'abagabo ibintu byabaye muri iyi si ariko abantu bagombereye barahari Imana iguha umugisha okay. Ikindi Fred nakomeje nisharashara kuko inka ariko byanshuye ndareba inka ikwiriye Faisi nakwibuka nawe ibi bintu wakoze mwumva byabaye by'amani Faisi ko bamuhaye inka kuva kare kamuhereza inka wiba ari no gukora imirimo myiza Fred uhore kungira inama ngo bakuva ko niwe kare katwakire muzeye ndashima Franka ndashima ba marume ndashima umukecuru wanjye kosta